Aya ya. Ikibazo cyiza ndetse n'igisubizo cyiza ngiye kuguha. Ni byiza kuba ndi gutanga tuno tu video abantu bakadukunda, abantu bakatureba ndetse rwose nkabibona. Hakagira abambaza ibibazo. Ni byiza nikerekana ko hari icyo ndi gukora kuri community y'abanyarwanda bari mu Rwanda bibaza byinshi kuri Amerika. Nkubwira ngo nimba ubonye ino channel bwa mbere kuri Insta, kuri YouTube, kora subscribe. Nurangiza gukora subscribe, uje no kuri Instagram usakinge Serge Seba. Urahasanga ga flag ka America unfollowing. Icyo dukora tuvuga kuri opportunities zishobora gukura umunyarwanda uwo ari we wese mu Rwanda tukamugeza hano muri America. Nguha link, haguha amakuru menshi atandukanye, especially kuri Green Card Lottery. Ndayisobanura nkayiva imuzi ni muzingo nkayiguha ukayisobanukirwa. Ikibazo ki rero kuri mugenzi wanyu bashije yambaje message kuri mudukangurira ku investisa mu gihugu cyatobya cyangwa se ku investisa mu Rwanda cyangwa handi hano dukomoka. Ni gute twa ku investisa ahantu tutaba? Ndamuha ibisubizo bitatu. Igisubizo cya mbere, icya mbere ni ukuri ku investisa iwanyu guteza igihugu cyakubyaye imbere. Icyo ni icya mbere. Uri investisa mu biki? Banza umenye se uri investisa mu biki. Niwe investisa mu nzu zo kubamo. Bro, sinkubeshye, ibyo ni byiza wenda wabitekereza ku giti cyawe, ariko nkanjye nimba ufite koko, nimba koko ufite ubushobozi bufatika, wikwinvestisa mu nzu zo kubamo, zo guturamo. Yes, wazinvestisamo ku bitekerezo byawe, ariko nkanjye personally nagukangurira kuinvestisa mu nzu z'ubucuruzi. Izo nzu z'ubucuruzi ziguha amafaranga every month, zirakunganira uri hano. Investisa muri izo nzu z'ubucuruzi kuri nzu kuwa kuinvestisa mu nzu zo guturamo. Yes, nimba wakwinvestisa mu nzu zo guturamo it's okay, ariko ikiza investisa mu nzu z'ubucuruzi bro. Izo nzu zirakunganira mu gihe uri hano. Nicyo mba nshaka kuvuga, investisa mu nzu z'ubucuruzi kuri nzu kuwa kuinvestisa mu nzu zo kubamo. Shyiraho isoko, kora supermarket, investisa inzu hariya muri shike, gura imiryango. And then zikwinjiriza, izagiye kunganira mu gihe uri hano. That's what I'm saying, that's what I'm meaning. Thank you so much. Urakora subscribe kuri channel.